ikaze cyane muri uyu mwanya tugiye kuganira. Turaganira n'abantu benshi ariko by'umwihariko turaza kuganira na Apostle Mignone Alice Kabera. Mushobora kuba mumuzi muri benshi ariko niba utamuzi ndi hano kugira ngo tubashe kumumenya neza. Ese ninde? Ese ntabwo ujya wumva wenda ahantu hitwa Women Foundation Ministries? Niba utahumva ntabwo ndi hano kugira ngo makumenyesha, ariko niba uhazi ari inyuma yayo. Niwe wayishinze, akaba ari umwe mu bagore b'icyitegererezo dufite hano mu Rwanda, akaba ari umwe mu bantu bakomeye hano mu Rwanda ariko mu buryo bwo gusana imitima y'abantu abinyujije mu isengesho. Ni abantu turi buganire nabo bari hano, bari budufashe kugirana ikiganiro neza. Yewe tuganira nitwa Antoinette Niyongira. Reka ntangire nakira umushyitsi wacu mukuru Apostle, karibu cyane. Merci beaucoup Antoinette. Murakomeye? Yego turaho. Turahera ku isengesho cyangwa tuhita dutangira? Bon, ko bwanyu bajije twaritangira kuko ngomba kukubaza kuko ubu ni wowe muntu twari twasenga. Dusenge, reka tubanze dusenge hanyuma tugende twinjira mu buzima bwa Apostle neza. Ni muntu ki hanze yo kuba ari umuntu ubaha Imana? Urabona ko avuze ngo dutangire dusenge, reka tubanze dusenge. Yego. Mwami Imana nyiramahoro, Imana nyiribihe, ngo ni byiza, ngo ni by'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje. Tugushimiye akanya keza kumugisha. Reka abakobwa bawe duteraniye hano tugira ibihe byiza bidasanzwe hamwe na Antoinette, kandi ntaba ari twe ahubwo izina ryawe ryonyine aba ari ryo rihabwa icyubahiro. Mu izina rya Yesu, amen. Karibu nanone. Merci. Njyewe ndakuzi ariko hari igihe abadukurikiye baba batakuzi nubwo bigoye. Ariko se hanze ya Women Foundation Ministries, hanze y'umuntu tubona ku mashusho, ku mafoto n'ibindi bikorwa agenda ategura turi buze kugarukaho, reka tugaruke gatoya dutangire tugere kuri wa munsi wabonye wizuba. Byari nko mu muhe mwaka, ku yihe tariki? Urakuze bihagije, ntabwo uri muri babandi bahisha imyaka. Bari mu abagore bose bakunze guhisha imyaka. Ukunze no kuvuga ngo Twitter mbese gusa nkaho ukuyeho imyaka yawe, ariko mu by'ukuri navutse le 31 mai, ariko ndi muri generation ya 40 plus. Ku myaka 40 kuzamura kuba hagati ya 40 na 50. Nibyo? Uraza kumbwira ibanga ukoresha kugira ngo udasaza. Hanyuma uravuka nk'abandi bantu bose birumvikana, ariko se ndashaka ko tugere kuri iyo nzira yo kugira ngo ugere aho ugeze aha ngaha. Wakuze uri umukristo cyangwa byaje nyuma? Nakuze, ntabwo navuga ngo urabizi imiryango itandukanye. Hari ukuntu ababyeyi bacu bajyaga muri misa ahantu hatandukanye. Navuga ko ahubwo nta n'idini nagiraga, ariko kameme iwacu bakadutwara muri katolike, tukagira abatante badutwara mu baporoso, tukagira grand-mère udutwara mu barokore, ariko ntakijijwe. Niho wabatirijwe Alice cyangwa Mignone? Oya, donc quand même nabaye mu katolike. Nabaye mu katolike ariko utari très convaincu, ariko nabayeho. None se waje kubivamo gute utangira gusenga mu bundi buryo? Nta nubwo navuga ngo nabivuyemo, ahubwo nagiye mu giterane ahantu bita kwijabe Burundi. Ubwo ufite nk'igihe kingana iki? Imyaka? Nari umuntu w'umutineja, ko bon hagati je crois 18 ans et 20 ans. Icyo gihe ubwo wigaga muri secondaire cyangwa barayirangije? Niga muri secondaire. Wayigira mu Burundi? Burundi. Mwagiye mu Burundi ryari? Niho wavukiye? Wagiye nyuma? Niho navukiye, donc ababyeyi bacu harimo abavukiye Rwanda n'ubundi bwa 59 then. Hanyuma uvukira wowe ufite abavandimwe? Cyangwa uracyabafite abo muvuka na mu ndimwe? Ndabafite, ndabaruta ariko turi batanu. Ni wowe mfura? Ni mfura ya mama. Ni wowe mukobwa cyangwa mufite n'abandi? Turi abakobwa babiri. Nawe se abo nawe arasenga cyane cyangwa we ni gake nk'uko wari ubimeze mu bakatolike? Ni abantu baterana bakunda Imana, ariko ntabwo ari abapasiteri, nta wundi mupasiteri bafite.
hanyuma rero uza kuzamuka utangira gusenga ufite hejuru y'imyaka 18 nibwo wabitangiye hagati ya 17 ans ukomeje. Hanyuma se mbwira ikintu cyabaye nk'imbarutso cyangwa se icyafunguye umuryango wo kugira ngo ubashe guhinduka apostle tuzi ubu ngubu. Yewe mama wanjye yakoze accident muri 91 abantu bose barapfa uretse we na murumuna wanjye umwe. Yari accident y'imodoka yari accident y'imodoka ariko imodoka ntiyabugaragaye kamyo yiciye hejuru. Hanyuma nca mu kigeragezo abantu bahamagarwa mu buryo bwinshi kitari kibiryo cyangwa se cy'ubuzima twari turiho neza pe. Ariko muri ibintu byose birahindutse muri icyo gihe cya accident. Yego ndi umwana muto ntafite icyo gukora. Wa muntu w'igisenzegeri usigaranye wari ufite abantu badasanzwe bari mu buzima bwe bari buzuye bakagenda bagenda ubireba. Hanyuma muri iyo periode navuga ngo niho Yesu yamfatiye muri iyo vide, donc niho yamfatiye aca mu bantu. Hari umupasiteri witwa David Ndaruhutse yabaga i Bugande aza kuza i Burundi. Hanyuma hari umuonkwe wari inshuti ye. Yego. Hanyuma nza kumva ngo hari eglise ngo yatangishwe na umupasiteri wavuye i Bugande uwo pasiteri David. Hanyuma rero nza kujyayo yakundaga urubyiruko. Rero samda kagabura urubyiruko niki nza kujya kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ariko mu Kigali rwose navuye ntazi nicyo nkoze ariko niho hano nibuka ko namwakiriye. Waje gukomeza kusengera muri urwo rusengero cyangwa? Ego narakomeje kameme mu bigare byanjye rwose ariko nkajyayo akomeza. Ukoze no mu mirimo icyo gihe cyangwa wajyagayo gusa? Mu mirimo protocole kuririmba. Naje kujya muri youth hari committee hari team y'urubyiruko yari so strong y'abana twakuranye. Buriya biroroha kujya mu kintu ugasangamo n'abantu mwakuranye generation yawe. Yego. Abana twiganye kuri college de Rohero. Wow tavuga hareba Jean-Luc Karahari, Marc Karahari, Marc na pasteur wo muri Life Center i Burundi. Abantu batandukanye twiganye so numva mbega bya bintu kameme birimo abantu bazima. Hari ukuntu rero ibintu buriya muntu wese abazi ko ari muzima rero abakureba akabona upfuye ariko wowe ukabona uwa grave. Nuko rero utangira nawe gusenga gahoro gahoro none se waje kugera ku rwego wumva ko ugomba gufasha abandi bagore nabo kumenya Imana wamenye icyo gihe gute? Ukuntu byaje jewe na Jino twaje gutaha muri ku mwaka gutaha nyuma ya 94. Genda abantu batashe kare. Natashe Kigali tarafatwa. Ducana biti sake. Nyuma iwacu baje nyuma. Ariko dutashe hanyuma nza kwinjira mu muryango nanone witwa Full Gospel. Sinzi ko wajya gumva umuryango utari dini. Ariko urumva noneho hahandi mvuye muri Vivant Burundi nishikiye noneho muri Full Gospel yaberaga kuri Diplomate aro hahindutse Serena uyu munsi. Hanyuma ngezeyo nibaza ko wenda hari crise y'abakozi mubo bizeye nanjye abakozi donc nahise njyamo gutangira gukorera Imana gutyo. Bon muri Vivante yari ahantu batarafatisha donc bakiza nkomeza muri Full Gospel. Yego. Hanyuma sugera muri Women Foundation Ministries gute? Women Foundation Ministries ndumva wumva ikintu bita umuhamagaro. Yego. Nagize umuhamagaro ya calling. Yego. Ntabwo wenda ari nk'umushinga cyangwa n'icari mvuge ngo ngiye gukora projet ngo maze umuhamagara abagore. Ni appel. Yego. None se ugize umuhamagaro ariko ntabwo uragira abantu buzura itorero nk'uko bafite ubu ngubu. Watangiye ujya imbere ukabwiriza uri wenyine wawe ushatse inshuti mukaganirira mu rugo byagenze gute? Buriya Bibiliya iravuga ngo nzagenda mbanyuza mu bibindi bitandukanye. Ntabwo aperi ipfa kuza gutya imeze nka kureba twita umwana. Yego. Urabona nk'umugore watwite abibwira nose ko atwise akumva ikintu cyahindutse ariko ntabwo imbuto bigaragara. Buhoro uko indi igenda ikura amezi akazagera igihe akabyara umwana abantu bakamubona. Rero nanjye niko aperi yagenze. Ariko hagati aho ntaragira aperi sinigeze nifuza kuzaba pasiteri
ndabyibuka banahamagara ubwa mbere gusengesha abantu imbere nabize ibyuya sinavugaga jewe bon nukuri ntabwo nari umugore w'umukobwa w'inkubaganyi ukunda kuvuga abantu baravugaga nkabona barashiranuka rero bon nkabona barakabije numvaga biriya bintu ntashobora kumva ndafashwa n'abigisha imbere ariko n'abakabije aba uriya muntu nta kinyabupfura agira nkabona ni ibintu byo gukritika ariko ntabe simbibwira abantu hanyuma rero rimwe ndasenga umumama umwe yarampamagara ngo ati twasaba Sœur Mignonne azasenga nabizi ibyuya Antoinette nabizi ibyuya numva bihereye mu birenge paka hanyuma njye imbere ndasenga birakunda sinabwo ariko numva gutya ugiye kubona ari umugore umwe gutya kandi gato imyaka umubiri ndagenda imbere ndasenga kuva icyo gihe naratinyutse kuyobora gahunda ngenda menyera wahere ku kuyobora gahunda uzamuka nyobora gahunda ikindi gihe noneho nkajya nza abo bashinze ibintu bakabyibagirwa ntibazi ubwo wari ukiri hehe ubwo twakoranaga muri Full Gospel ariko nyine mwaba muri ku ishuri hari amagroupe atandukanye IGBI ahandi hose ariko ndavuga muri Full Gospel niho nakoraga ndi muto ndi mu bantu banduta ndi mu bantu banduta ni ibintu bitangaje donc abantu bibaza uriya mwana ugendana n'abantu bangana kuriya bimeze gute byari ibintu bitumvikana ariko quand même nabibayemo kubera ko yari appel naba muri abo bamama nkumva ndafashishwa cyane hanyuma wibuke ko mfite na mama donc wabaye wari umusingle mothers nagiye mba mu bamama ariko nta appel nari nakagize nta nubwo nari nzi ko nzayobora abagore hanyuma après nza kugira appel Imana iranganiriza yego imaze kukuganiriza ufata icyemezo cyangwa nyine wambwiye ngo byatangiye nk'umwana byatangiye muri nkabangaye byatangiye gute mfite amatsiko yo kumenya ukuntu umuhamagaro ko watangiye umuhamagaro wambwiye ahubwo uyu muryango mugari waje kugira umuryango utegura ibirori ndi kugana nyine donc nahereye mu ukuntu nagiye nkura hanyuma y'imyaka ndi mu murimo ndumuvuga butumwa noneho ntakiyobora gahunda gusa mu evangeliste ndi mu missionnaire njya kuvuga ubutumwa apana mu Rwanda gusa mu bihugu bitandukanye Yesu amaze kungira icyizere numva binjoyinze naho ngeze ntabwo nari mfite inyota yo kujya gutangira ministère cyangwa église parce que ahantu nari ndi cyangwa se wenda no mu maboko y'abakozi b'Imana batandukanye muba mwaragiye mukorana j'étais vraiment à l'aise ntabwo ari byandi by'abantu bavuga ngo bamuhohoteye mu murimo yararimo ngo bamwimye platform ngo niyo mpamvu agiye gutangira pas du tout j'étais à l'aise nakoraga umurimo w'Imana kandi nkumva ndanyuzwe sibyo ariko Imana iza kunsanga iranganiza ku bagore nari mu masengesho hari ahantu bita muri AE ku Kabeza nagiye gusengera ibindi bintu nta gahunda nari mfite pe amansaba congé mari bist 30 kuri AE mvayo disi nta kimana ngiye ntabwo yambwiye ngo irankunda ndaba mbere buriya bajya bavuga ngo Imana yavuze ariko ari igiceceka pe nubwo itavuze ariko nkumvira hari ariko nasengeraga ibindi bitari ya pe uciye mu ijambo ndumva nteye amatsiko ibyo wasengeraga urumva hari ikibazo mbwiyeho dukeye nzabikubwira ubutaha ariko kabe ntabwo ari ishano ryari ryaguye oya wumvise ko nari umuvuga butumwa yego donc ugenda rimwe nkasaba congé ku kazi ariko reka mbikubwire kugira ngo mutagira n'amatsiko wenda agateke wumva deja nakoraga ahantu bita muri Ernst & Young ni company ya audit nkaziya za Deloitte n'izindi hanyuma nkasaba congé nkajya kuvuga ubutumwa none ntangira gusanga nshobora kuzabangamira amakonje donc atuma njya kuvuga ubutumwa tavuga ariko se ntatekereza ministère cyangwa iki nabona ariko numva nifuza ko Imana yanyobora umugabo yari yambwiye ngo dukorane nkibaza abagabo n'ukuri umugabo wanjye azampemba ubwo atazampemba yego bon atari ko azayanyima ko turayasangiye mu rugo abandi nzajya gukora umugabo wanjye kwera impuma ndashaka ariko mbe free mbohore bya bintu wumva bikuvuyemo bimvuyemo kandi entre temps narigeze kujya muri full time kera
ndi à l'aise Imana imbwira ko atari igihe yego hanyuma nsubira ku kazi ndakora bisanzwe iyo myaka yose ariko ntafite gahunda ya ministère nshaka gukorera hahandi muri gihe avuga butumwa nabagamo yego nari hari ukuntu bushumbye mu bundi buryo ariko udafite eglise mbese wumvaga ushaka ikintu wakora ariko kitakubangamira gukora umurimo w'Imana ibyo rero nasabye konje kugira numve Imana irashaka iki urumva ko ngira gutya mu kanya Denmark mu kanya hano mu kanya ha niki Imana ishaka numvaga mfite passion yo kuba missionnaire ariko eglise ikintu ntigeze nifuza bari bayoboye turi kumwe nabonaga itaboroheye rero numvaga rwose ntari ready nukuza kuyiyobora gute rero hanyuma rero muri amasengesho mvayo itavuze wabyumvise hanyuma ndi kuvayo haza indirimbo muri gihe ivuga ngo upendo wa Mungu kweli ni wa ajabu muyizi noneho iyo ndirimbo ngenda ndirimba ngo wakati wa Mungu kwangu ni wa ajabu iyo ndirimbo iranyuzura bitewe ubwo none nkajya kumva ngo wakati ya Mungu kwangu ni ajabu kumva wakati ya Mungu kwangu kandi ubundi icyo gitero ntibakunda kugikoresha kaba ngo waweza kwenda juu kumva iyo ndirimbo irarenze noneho iranyuzura hanyuma hashize iminsi nganizwa n'Imana ntakiri kuri aye ndi mu masengesho mu cyumba cyo mu rugo ariko akabazo k'amatsiko urimo wagiye kumara iminsi 30 utegereje ko Imana ikubwira ntabwo ikubwiye nta nubwo yambwiye ko inkunda nk'ikiremwa muntu ntabwo ugeraho ukavuga ati kose Mana nakoze ikigo cyo utarimo kumbwira ntabwo ucika nk'intege ntabwo icyo gihe cyakubayeho muri iyo minsi mu buzima umuntu acika intege guceceka kw'Imana si utuyo wigeze kumva ijwi ryayo yego icyo kintu nabonye kibabaza ntabwo nababajwe no kubura umufuka w'umuceri ariko ijwi ry'Imana iyo waryigeze noneho utazi n'icyo wakoze wenda hari igihe buriya umuntu aba yikeka atari nabyo Imana iguhoye ariko ukagira akantu wumva wiketse ariko hari igihe muri twese ayo masezo turayagira hariho sezo wumva ukumva ntacyo Satani akurega ukumva Yesu agarutse wahita uzamuka rero iyo period numvaga nta kintu numva ndi kwirega ariko nanone nkavuga ntawamenya igihe twiyeza tutejejwe Imana inyobora ariko ngeze mu rugo hashize iminsi mike Imana iransanga igereka vision yose ya Women Foundation none se icyo gihe wari ufite ubushobozi bwo kuyibishyira mu bikorwa iyo vision navuga ko vision yari nini ibyo byose Imana yanyeretse birenze ubushobozi bwanjye ariko nk'umuntu kameme nari mfite ubushobozi ushobora gutuma buheranike ariko sibwo nahereyeho ntabwo nashatse kwizera imbaraga zanjye ko ndibuka ko Imana yambwiye ngo nta byawe ahubwo jyewe Uwiteka nzakubera amarongo I will provide for you so numvaga ntashaka kwirenga ku mbaraga z'umugabo cyangwa se izanjye kugira ngo neje umurimo n'uw'Imana ntabwo ari ONG cyangwa se umurimo runaka w'abantu numvaga ntashaka kugira ngo ejo nzajyaho nirate mvuge ngo ngusiko wari kwakabera babikoze mugabo wanjye niko yitwa numvaga nshaka ko bizitirirwa Kristo rero yarambwiye ngo I will provide kandi nibyo wenda naba nashobojwe kuzana nzi ko atari ku bwacu ni kubwe hanyuma si rero umva nkubwire hanyuma biraje ariko silese ntangira ariko n'abantu Imana ibaganiriza agahita yumva ko arenze isi yose agahita ashuha hari muri 2000 nyuma nafite umwana muto wa kabiri afite donc muri uwo mwaka yavutse ari uruhinja ubundi afite abana bangahe afite abana batatu abakobwa babiri n'umuhungu umwe barakuze nuko rero umaze kugira umwana wa kabiri ukiri muto donc nuvuga ngo nahise ntangira vision ya Women Foundation Ministries 6 ans après imyaka 6 nyuma yo kubona iyo vision ego ndumva ujye uyumva ego njye nyumva nyamara nafite amatsiko yo kuvuga se yatangiye gute sobanukirwa rero Women Foundation Ministries n'umuryango wubaka imiryango ushingiye ku mugore hanyuma tukubaka abagore mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'amarangamutima no mu buryo bw'ibifatitse mu buryo bw'umwuka nuvuga ngo ibyo twakora byose nubwo naho umuntu affection nubwo namukunda affection itari mu Imana ihinduka infection bivuga ngo rero vision yacu ihera mu buryo bw'umwuka donc umuntu abakabasha gusanwa abagatolika bakoresha ijambo nkunda cyane
ngo muri roho donc roho muri spirit rero nibaza ko naho ngaho Imana donc yatuyoboye donc spirituellement émotionnellement et physiquement noneho tugasana imiryango dushingiye ku umugore harimo n'umukobwa tukumva ko umugore harimo kororoka umugore harimo ubuzima vugo igihe cyose umugore yabonye impact iri positive biroroha ko ayigeza ku muryango wose ariko byageje kuva muri vision biba realite noneho turakomeje muri vision ndabona hari n'abadamu hano benshi nabo basenga muri Women Foundation yo turi bakeya ahubwo kuko ntitwari gukwiraha ariko turi bake babashije kubana namwe muri aka kanya mwakoze cyane ko mwahisemo kubana natwe hanyuma rero turatangira ngiye muri details amatsiko akantu kanyuma mwatangiye ufite abantu bangana nko gute abantu babasha kuza kumva iryo bwiriza gutumwa Antoine hari ibintu ngiye mbwira abantu ko bagwanze minyoni vraiment atubesha ntabwo bizera ngo ndabesha ko this is too good to be true ariko bakambwira tese birashoboka uzi ko yewe Imana yanyoboye iramye ngo ntihazagire umuntu nzararika nzatumira hanyuma nza kugira umudamu nawe sinigeze musaba ahantu yitwa Florence Kayihura ahantu kuri La Gardienne bagwisha sambusa ziryoshye cyane ibyo babona hanyuma uwo mu mama n'umuryango we ibaze kuntiza ahantu donc ntabwo nari nahabasabye ariko bavuga ati ibintu byiza ugira ugenda wumvira abantu hariya c'était pour 4 mois amezane kandi Imana yari yambwiye kugiye kumahana ariko aho hantu bahampaye imyaka 4 donc tukajya iyo mbyibutse numva ndengewe noneho nibwo nahise ngira courage Imana impaya ahantu ho kujya gushira biro ariko ntabwo hari hakwiriye wenda kuvuga ngo sale y'abadamu bateraniramo iyo sano aha twicesha ko hayiruta sibyo ariko nayo ifitemo biro nasanze ukuntu Imana yankoresheje mu kugera ku badamu ni counselor ndi pastor by calling but counselor by profession so naje kugira umwanya ukujya numva sinzi aho abagore babwiranaga icyo na kanseri inzu umwe azana undi azana undi kandi noneho baranyizera kubyo n'urwaya yumva ko hari bukire ariko ntabwo nzi ko byagenze ndibuka igihe cy'umugabo yigeze kumbaza ati ku kanseri ngabagore wabaye na gynecologue ryari kubera ko na kanseri ngaga ariko n'abagiye muri maternité bakabaza ngo se njye kubyara none nsanga batagiye kumpa akazi katangiza ariko umurimo wese waguka ariko ntabwo twese dutangira fellowship ya Friday y'abagore nahageze mu kwa kabiri hanyuma mu kwa munani dutangira fellowship hari tariki 11 y'ukwezi kwa munani mu 2006 nibwo twashize intebe muri La Gardienne ndibuka ko nahagurutse njya muri Mateus ngura intebe 25 ndazizana izo ntebe ziracyari izindi zose ziyazicika ariko zo zirahari hanyuma ndangije nziterekamo hama Friday ya mbere abagore baraza Friday kurikira hazamwo 50 ko nahise nzana izindi 25 hanyuma ikurikiyeho shamo 75 tumaze kwa 75 biranga ko tugumamo hanyuma umupadiri kuri Saint Paul atwemera ahantu kuhakodesha amafaranga make cyane hanyuma turavuga dutereka biro igume kuri La Gardienne hama vendredi tujya kuri Saint Paul ubwo mwahuraga nk'abadamu bahuye abadamu yego n'abakobwa tugasharinga ikintu cyitwa ubuhamya hano muri ministère ya Women Foundation Ministries ubuhamya nibwo bwubatse abagore kuri jewe yego urabizi iyi vision iravuga ngo nabonaga amaboko yanjye ari ibice hanyuma umuntu arambwira ati singira inkoni ndayegera hanyuma mbona amaboko koko narayabonye njya kuyatanga ariko nta kintu kikuvura n'ubwo uri docteur ko buriya abadocteur nabo batuvura abarwayi buriya nawe ashobora kukuvura ikintu cya diabete nawe ayifite kandi ari umuspecialiste wabyo ariko ntabwo ushobora kumva ubuhamya bwaratuvuye ukumva ubuhamya ugatangara gusa tukabona healing ari nayo continuity nkajya mbwira aba women twitwa aba women n'abagabo bantu twita aba men noneho nkajya mbwira aba women ngigiye kizagera aba bagore ntumira gutanga ubuhamya batagihora bazi ahubwo ari mwebwe muzajya muhagarara mugatanga ubuhamya
byarabaye bisigaye dufite ikibazo cy'abantu baza bavuye hanze kuko natwe turabwifitiye ubu rero tugeze muri saison twivuga ngo ubuhamya bwanjye intwaro yanjye ndetse koko reka mbenuretse gatoya wenda turaza kugaruka ariko reka nkomereza mu bigize yego ubuhamya bwanjye niyo ntwaro yanjye my testimony my weapon mon témoignage mon âme iryo jambo nkunda kuryumva nkaryumva mu bikorwa mukunda gutegura ngo abagore twese hamwe icyo gikorwa cyatangiriye icyo gihe muri La Gardienne cyangwa byaje kuza nyuma cyavutse gute umvise ko vision itahereye muri La Gardienne vision nayihawe mbere à 6 ans avant ariko ibintu byose nahawe sobanukirwa muri vision reka dusubire inyuma uri kuyibona uri kubona itorero nk'uko nguko rimeze wambwiye ngo ubona gufite amaboko magufi nsobanura neza uko yari imeze utekereze ko ndi umuntu utazi ikintu cy'Imana na kimwe mfashe kubyumva kugira ngo n'undi muntu udukurikiye abashe kumva imbaraga z'iyo vision kandi biraza kuba so fast parce que bindimo neretswe mbona abagore benshi bari mu kibaya benshi batagira uko bangana simpamya ko turabageraho nibaza ko turi abakozi Imana iri gutegura kugira ngo tuzagere kuri abo bagore noneho ndabareba umugabo aransanga aranyegera aravuga ngenda umere bari abagura amaboko ndebye yanjye nsanga nibice nsanga sinzi batwita utunifu ariko byageraga kameme utunifu banzara aho giye yanjye kameme yarasunikaga nkayabona biteye ubwoba rero mwerekwa kubona ibice ntabwo nari nzi ko ndi ikimuga noneho arangira ambya ngo singiri inkoni yari inkoni nziza cyane iriho ubwoya iruhuye ni inkoni warebaga ukumva uraruhutse ariko ati yisingire cyantangaje nuko nabyizeye insingire ya nkoni mbona amaboko hanyuma uburyo nagiye kugera kuri babagore ni imbaraga z'Imana ntabwo nafashe imodoka ntabwo narushe umusozi nazamutse mvuge ngo nararushe byo mbagereho oya nire tubiye gusa ndagenda nkoza amaboko kuri babagore uwo mwojeje amaboko mbona kizaye wonyejeje inkoni akabona amaboko bose babona amaboko icyantangaje ko ntababonye muri cya kibaya nababonye ku musozi hanyuma nyuma yabo mbona abagabo bari guhimbaza Imana ngo yahaye bari abagore amaboko hanyuma mbona icyapa cyanditseho ngo Christian Women Foundation arambwira ngo ariko hazamo different services departments ni Women Foundation Ministries iri jambo rya Women Foundation Ministries nari hawe mwiyereko nuko amanza kubona n'ibindi ntagiye kuvuga ubu donc hari ahantu nabonye ndi guhanagura amarira abagore abantu batandukanye ngo kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ni byinshi mbona ibyumba bitandukanye ariko nshobora kuvugaho harimo ibyumba ngo abakozi b'Imana bakoreye Imana igihe kirekire ariko batishimye abagore b'abapasiteri bakenyereye ku mahwa babajwe n'ubuzima bafite ibibazo bitandukanye ngo ariko tubahandura iyo department irahari muri Women Foundation Ministries tugiramo n'abagore b'abapasiteri bagenda bakaniyubaka mu churches yabo dufitemo na couples imiryango ndetse na single parents iyo tuvuga imiryango ntabwo tuvuga irimo couple gusa n'aba single parents urakoze cyane ko mfasha gusobanukirwa neza hanyuma rero ugitangira icyo gihe se muhura ku wa gatanu izina bararikomeje cyangwa waje kurihindura nyuma ntabwo narihinduye ni gutyo nyine ndakuribuka ko mwiyerekwa nabonye iyo nyine nuko natangiye Women Foundation Ministries hanyuma sugiza kugera kuri cya gihe cyo gutegura abagore twese hamwe ndumva ari inshuro muri ya vision toujours yego nivuga ngo hari ahantu nabonye turi kuri table ya dialogue turi abantu benshi noneho harimo aba lawyers harimo aba nutritioniste harimo abantu batandukanye nkabona bagenda bavuga ariko harimo abantu ku ruhande barira bakarizwa n'ubuhamya bw'abantu nibaza ko ari ibintu turi kubona noneho ngo harimo abantu bicaye aho nanjye nari kuri table nicanye n'abandi bantu batandukanye ngo bariho bararira bakarizwa no kumva témoignage abo bantu bari gutanga noneho twababwira ngo stop to cry iwirira twayigiraga mu cyongereza niyo twashize mu kinyarwanda ariko mbere Friday ntabwo twayivugaga mu cyongereza uko nyine ariko noneho nza kumva ngo bari abantu baraba victime ariko babaye aba champion bari bitutse muri témoignage ariko hano ngaruka kuri vision ya women ntabwo ari mu buryo bw'umwuka gusa hariho aba psychologue
hariho abati nutritioniste bivuga ngo hari umugore ushobora kufita amarangamutima apfuye atari ko ari abadayimoni kubera ko akeneye gukora siporo ugasanga amafuta menshi mu mubiri ashobora kumutera umushiha. Aba nutritioniste bari kuri iyo table sinzi biteguye kubibwira urambwira detaye zose byagize urumva deja wari uryamye wicaye waragendaga nari najyanye na famille yanjye yose hari ukuntu nari mfite gahunda nyine ndavuga ni ministeri ntizantwara antuka uko Novembre irangiye Decembre yinjiye nkazongera kuboneka kuri Bonane dutanga rya jambo ry'umwaka hanyuma rero tujya muri vacances hanyuma hari Novembre irangira abandi mwanya guhavinga fan ntabwo mbangiye gusoma ibyanditswe kuhavinga fan nuko ntaga uretse kuvuga ngo mu Kristo abasenga hose ariko ibyo nta gahunda nayifitanye nabyo. Abandi bajya kureba filme rero baransiga numva sinshaka kugenda kumaho ngaho ngo myahoro niho all women together Imana yayinganirije. Mbona abagore hano bari mu maduka bari mu malls kintu kintangaza nuko hari ama buildings sige mbona mu mujyi ariko ntabonaga icyo gihe. Hanyuma mbona abagore bava mu malls bava muri Mateus urahibuka mu miryango ya Mateus ngo bariho barakora bafite amafaranga bameze neza ariko ngo bumye cyane ngo badafite ibyishimo byo mu mutima. Ngiye kubona mbona ngo bariho bariruka ngo baza guterana ngo bagafunga vuba ngo abandi batangiye birukanga noneho ngiye kumva numva umuntu arambwiye ngo abagore bose hamwe all women together. Ukuri ibi bintu ntabwo ari ibintu umuntu yahimba ko wihimba byarangira bazi imyaka 13 nukuri ndashimira icyo gihe nicyo gihe yatangiye 2011 mu kwezi kwa donc duva twajyaga muri 2011 hari 2010 tujya muri 2011 July tutangira all women together kugeza kuri no nshuro mugiye kuyikora ku nshuro ya 9 yego muyikorera ahantu hamwe murahindura hanyuma uratunambwira niki muganira mu icyo gihe. Okay, twatangiye hano aha turi kuri yitwa kuri Women Foundation Ministries nyine yego niho twahereye twumva sava tukahakundana cyane byaradufashaga no gutegura kuko abagore bose bagateranira hamwe bagategura tusa ariko hatubana hato. Hanyuma tutangira gukora ibiterane mu mahoteli tugakoresha ahantu hatandukanye uretse ko turota kuzubaka ahantu hacu ha conference ahora buri mwaka muguma ku bagore twese hamwe buri mwaka buri niduhindura ntago muhindura abagore twese hamwe harimo n'abakobwa n'abagore bose nta uvuyemo. Twaganiriye na Apostle Mignone ariko afite abantu hano babandi yatubwiraga bagiye baza ari 25 babaye benshi. Ese ubu muzi umubare? Turaza ko muri benshi. Witwa nde? Nitwa Kanzayire Eva. Nanjye nkabandi umumambre wa Women Foundation Ministries. Watangiriye muri bandi 25 cyangwa? Oya, njyewe naje nyuma ho gato. Yego. Naje mu mpera za 2010. Za 2010. Yego. Ndashaka mu minota nk'ibiri umbwire Iva wa 2010 n'uyu munsi wa 2019 atandukaniye mu buryo bw'imyizerere mu buryo bw'umumigisha yabonye no mu buhamya ushobora kuba ufite. Ubundi Women Foundation Ministries ni mpuzamatorero. Yego. Rero njyewe naje mbarizwa muri Catholic umugabo wanjye asengera mu Baporoso urumva nari in between. Yego. Nza njyewe naje nafite gahunda yo guhindura idini. Nza ariko mfite ikibazo cy'uburwayi. Ururwaye iki? Nari ndwaye ikibazo nari mfite ikibazo cy'umutwe cy'ama nerves yari afite ikibazo. So nari mbimana igihe kinini narabuze n'ubuvuzi nteganya kujya kwivuza hanze. So iyo umaranye igihe indwara habamo kwiheba. Nari nihebye ko nari mfite ikibazo ababyeyi bananiwe umugabo akananirwa inshuti dukeneye kujya hanze. Yego. Umuntu arantumira ndaza inje ndabikunda. Nza bisanzwe ariko ntaraba uvugutereka ngende ndebe uko bimeze. Nje ndabikunda. Sinasubire ko ari mpuzamatorero nkumva najya iwacu na ya minsi bateranira no nkaza. So ngirirwa ubuntu rimwe ndaza bari mu myiteguro y'iki giterane. Twari abamama twicaye batanga ubuhamya hanyuma ngirirwa ubuntu baransengera ndakira.
mu bagore twese hamwe. Ntago nari nzi, numvaga Imana ivuga, numvaga ariko nibwo namenye ko Yesu akiza. So kuva icyo gihe ndakira burundu. Ni ubuhamya burebure ariko narakize. Waraje urasenga abantu batanga ubuhamya urakira? Oya, narazaga nkakunda ubuhamya batanga n'inyigisho. Nkabona na ahantu nyine najya nsengera muri iyo minsi baterana, nkasubira naho nsengera. Umunsi umwe baragusengera? Umunsi umwe rero nza mu masengesho, hari amasengesho abagaho abama bahuraga, ya image nyine y'abagore twese hamwe. Noneho umushumba aransengera, baramanurira barambwira ngo nta muntu umwe wari uzi detail ikibazo mfite. Barabivuga barambwira ngo uyu munsi urakize, ntuzongera kurwara ukundi. Wow. So nuko Yesu yamfashe jewe. Urumva umuntu ugukirije ikintu wumvaga kuzabana nacyo imyaka yose udafite ibyiringiro, ndavuga ni bya bintu birakora. Kuva ubwo nakira nibwo nahisemo kuguma hano. Wow. Hari umuntu mwegeranye uri gukoma amashyi wambaye icyatsi, wiriwe neza? Mwiriwe. Amakuru ni meza. Witwa nde? Nitwa Kelena Batesi. Nanjye nitwa Antoinette. Amen. None se nawe wari urwaye umutwe byagenze bite? Antoinette, uburwayi buba butandukanye. Yego. Umuntu aba yifitiye ubwe yihariye agendana. Njyewe naje muri 2014. Yego. Nanjye nza bantumiye, ariko njye nari nkijijwe sengera nyine mu barokore. Ariko mwese mwaje mutumiwe n'umuntu runaka? Wow. Okay. Njye bari bantumiye, bandaritse. Ndaza nkijijwe rwose. Ngira ngo umushumba yatangiye babwira ko twagiye tubona amaboko, noneho batangira kuvuga viziyo ya women. Ndabyumva. Noneho nkavuga ariko si ibyo bintu birashoboka. Noneho ibyo bavuze muri ya viziyo nkumva ninjye bavuga. Ibyo bavuze ukuntu umuntu agira amarangamutima atari meza, ukuntu mbese nkumva ninjye barimo bavuga. None se wamfashije kumenya we bavugaga n'indi urindi umuziki? Urakoze cyane, nibyo nari ngiye kukwibwira. Nari ndi umukobwa, ubundi umudamu. Yego. Icyo gihe rero nza nari nzi ko agakiza ari ukumenya Yesu, ukagira ibyiringiro byo kujya mu ijuru, ariko muri iyi si tugomba kubaho dukubititse. Yego. Nari nzi ko nta cyiza kiba muri iyi si. Wari uzi ko ari na byiza kuko ubitika buri kuca mu bigeragezo by'Imana? Neza, nkumva ndimo ndagera ikirenge mu cya Kristo, ariko simenye ko muri Kristo haba mu bugingo kandi bwuzuye. Noneho bavuga amaboko nkumva nkavuga ariko se mbese nkumva ntwawe nabyo, ariko mu by'ukuri nkavuga ariko si ibyo bintu birashoboka. Antoinette, ngira ngo ndaguheraho nkutumira kugira ngo ibyambayeho nawe bizakubeho. Ariko urukundira amatsiko ni byagenze gute mbwira? Ibintu byambayeho rero, urumva wa mukobwa wakurikiraga Yesu, amarangamutima reka nyahereho, niyo yamfatiye muri iyi vision. Nari naraturutse mu muryango utahagacira abagore cyangwa abakobwa. Nta mukobwa ufata ijambo mu bantu, abantu ubwo ni abagabo cyangwa mu ruhame. Noneho ngeze aha mbona abagore barayobora gahunda, mbona abadamu baratanga ubuhamya, abana b'abakobwa batoya. Ntabwo bafite nk'ihungabana, bari kurenga ku mategeko. Nkavuga ariko se Mana yanjye bariya bantu biriya bintu, ariko nkumva ndabikunze. Hanyuma uko babivuga sinakubwira ngo nakoze practice, ahubwo twagiraga amatsinda duhuriramo. Yego. Rimwe baza kuntungura bampa ijambo. Icyo gihe Mana yanjye nibwo navuze reka nze ndebe rero wa Yesu nahamyaga ko nabishobora kugira icyo mvuga mu bantu. Ariko icyo gihe Kristo yankuye ifata mu kanwa, mbasha kuvuga mu ruhame, mbasha gusobanukirwa uwo ndiwe. Iyo ni incamake. Urakoze cyane. Hanyuma kuba ko dufite iminota mike ku bw'ubuhamya bwawe buke umpaye, ariko njye ndumva ntabwo ndabyumva neza. Amarangamutima wari ufite ikibazo cy'amarangamutima, utirekura ngo uvuge, utisanzura ku bantu, utanezerwa, mbwira.
naravugaga naraganiraga ariko nkaganirira mu matsinda matoya ariko kwa kundi ushobora kuba uri mu ishuri ugasubiza uri umwana w'umukobwa kwa kundi ushobora kuri mu kazi muri mu nama ugatanga igitekerezo kwa kundi ushobora kuba ufite ijambo ushobora gusangiza abandi bantu ukumva ntabwo bikunda pe icyo kintu aricyo kinsikamiye watinyaga kuvugira mu ruhame natinyaga kuvugira mu ruhame ariko urumva ko ni ya background ariko ngeze aha birashira noneho bimaze gushira indi ntambwe ikomeye ngenda ngera no kuri byinshi muri kariya yanjye mu kazi mu kugira n'abandi mentoringa kugira abandi zana kuri Kristo amen. Hanyuma mu bintu umushumba yambwiye ko mufashanya mu bukungu n'ibindi ndashaka umuntu hano ushaka kuba yarabonye akazi kubera kuba ari mu muhano hari umuntu waba ari hano hafi cyangwa ubarimo ndabona ushaka kumbwira ndashaka kubwira ngera aha nari ku kazi nari mfite akazi ariko ndi umu contract nkora ibiraka ibyo bita ngo ni ibiraka noneho nsanga barimo gutegura iki giterane iyo tugitegura rero nta soni tugira zo gushyigikira umurimo w'Imana ndabikora contract yanjye yari isigaje icyumweru ngo irangire mu by'ukuri twari twasezerewe mu bigaragara ndabikora ntanga iyo seed yo kwizera maze kubikora nari turi muri bene data nta kibazo gihari tekereza ko turi hano mu cyumba twicaye twenyine nari ifite 50 kuri account naragiye mbikurayo byose ndaza ndabitanga nk'imbuto maze kubitanga ya contract irangiye barimo batanga amabaruwa asezerera abandi bakozi nabo twari duhuje stati muri contract naje gusanga ngiye wasigaye ku kazi wow noneho muri ya vision bavuga y'ibifatika bimbanzaho numva nshize amanga urumva ko nari nabashije no gukira mu marangamutima nkamenya kuvuga mbona n'ibifatika biraza n'ibindi bitandukanye urakoze cyane hanyuma reka tuganire n'abandi ngira amatsiko cyane ndagenda mbabaza ko muri benshi witwa n'inshuti yanjye nitwa Dina Favor Kayitesi wagiriwe Favor nawe hano iryo zina nariherewe hano muri ministry nibyo ubundi nitwa Kayitesi Dina ariko irya Favor ryaje kubera gukorera Imana yita Favor na ministry yita Favor ubundi Favor di muri make amen hanyuma se mbwira byagenze gute kugira ngo witwe iryo zina byose byose hari ibintu wanyuzemo kugira ngo bavuge batuye umuntu kuko akwira izina maze imyaka 9 muri ministry 9 oyerarenga hafi 11 12 gutyo ndabayemo ndi umukozi w'Imana ndi umuramyi nkorera Imana ariko hari ibintu byinshi ntabonaga mu buzima bwanjye hari Favor ntabonaga hanze usibye kuba ndi mu nzu y'Imana mbana na bene data bankunda hari Favor ntabonaga hanze so twari mu masengesho dusenga twari muri upper room ya masengesho yitwa gutyo so apostle nyine aramfata aransengera arambwira ati from now witwa Favor ubaye favored mu bintu byose ugiye kuzakora ugiye kuzajya uba favored so for that rero nahisemba nyine Favored hanze no mu itorero aho sengera nahisemba n'abantu benshi bankunze mbona ibintu byahindutse none se nk'uwo munsi uva hano ukagera mu rugo watangiye kubona ibimenyetso uwo munsi nyuma y'ukwezi bigenda biza buke buke buhoro buhoro ariko ni mu buzima bwa buri munsi umuntu agenda abona igikundiro cy'Imana hari ahantu ashoboraga kujya ukahatinda amasaha 2 wahagera ako kanya bagahita bakwakira kubera Favor y'Imana ikuriho usko nanjye nzaza ukansengera turacyakomeje ikiganiro turi kugenda tuganira naje kugira ngo nsobanukirwe neza Women Foundation Ministries ni yatangiye ite imeze gute nk'abantu baba hanze yayo tubashe kuyimenya neza ibikorwa bakora ni ibihe se bifasha iki abayibamo hari bamwe turi kugenda tuganira hano hari umubyeyi numvaga nshaka kuganiriza kuva kare wiriwe neza mwiriwe nitwa Antoinette Niyongira twa uwanyirigira muri Chantal nishimiye guhura namwe murakoze cyane nawe se umaze igihe hano nanjye maze igihe kinini imyaka irenze 8 wow uvye byose uko imyaka umazemo ufite
ubuhamya ufite n'impamvu wagumyemo ibyo byose iyo nta kintu umuntu yunguka arabireka sibyo yego ni iki waba wurungukiye hano mbere na mbere ndeba wampa nk'imyaka ingahe Antoinette umpaye ikizamini gikomeye ariko nagushyira mu cyiciro cy'abantu bakuze yego baruta umushumba yego ariko badashaje yego uretse ufite nk'ingahe ayo namwe mu maboko rero nk'uko umushumba yakubwiye ndi hagati y'imyaka hejuru ya 55 55 60 kandi ukuntu meze wow ayo rero namwe mu maboko tuba twaherewe cyenda umva wahita unahaguruka ahubwo tukareba neza mpaguruke ndebe neza wow nk'iministeri yego nkunda umuhamagaro wanjye nkunda kubyina nkunda guhimbaza Imana tubyine nzunyigishe reka nzunyigishe ariko ndashaka kukubaza mbere yaho waje se ubikunda waje umeze gutya naje mbikunda ariko noneho mpabwa amaboko yo kwikunda cyane kugira ngo nkomeze mere gutya nzarinde ngera mu myaka 80 na meze nka Karebu umugabo witwa Karebu uramuzi ntago muzi wambwiye ameze ati umugabo witwa Karebu ni umugabo tuzi wagiye gutata igihugu bari kujya kurwanya kujya muri Kanani tuzi icyo kibazo gutata we na Yesu wabazana inkuru zitari zinca mugongo abandi 10 bazana zinca mugongo ariko babiri bazana inkuru zikomeye ubyina gute urasirimba gusirimba ndabizi ariko guceza njya hasi ndabizi wow guceza nkajya hasi harya nyibutsa ngo ufite imyaka ingahe yivuge ureba abantu bari kukureba hariye muri kamera nakubwiye ko mfite imyaka irenze 55 wambwiye neza neza yari mbabarira umbwire mbese genekereza hagati aho ufite 60 59 58 57 56 wow ufite umunezero warawuzanye umunezero narawuzanye ariko uburyo kinari imeze umunezero wanjye usa n'ufite ikintu cya bariyeri nkumva sindi free ushatse wakwicarira ariko reka ndeke kukuvuna yego rakoze nkumva sindi free nkumva mfite amarangamutima apfuye nkumva sinikunze nkumva sinahagarara imbere y'abantu nk'aba cyangwa imbere y'iteraniro runaka ngo mbe navuga cyangwa ngo mbe nakora ibindi bintu cyane ariko mpageze nahawe amaboko yo kwikunda no gukomeza kuvuga neza nshize amanga amen utangiye gutuma mfashwe uziko muri kugenda muntwara gahoro gahoro turagutwara ahubwo nawe uraza yego ariko ndabizi neza ko atari bwo buhamya bwonyine ufite ureba nyine nk'uko nakubwiye mfite iyo myaka twumvise ubuhamya bwanjye niyo ntwaro yanjye yego njyewe nari mfite igikomere cyo kuba mwuyu mujyi ntize nkajya nkora nkabona ndi gukora ibintu mbese nkumva mfite icyo bita complexe d'inferiorité nkumva sinakwicara mu bantu nk'ababize ariko ubu iyo nicaye hano mba numva ndi fier wumvaga naje rero maze kwiga maze kwakira Yesu nageze igihe ku myaka yanjye niho natangire kwiga ntangira mfite ibyo bita troko nza gutangira muri cyo bita speak ntangira secondaire ndiga speak club na hano bigisha indimi bigisha guhera amasomo abantu batagira amahirwe yo kwiga none ubu sugeze hino narize mbona diplome ya humanité ndakomeza mbona diplome mbona licence ndakomeza ikintu muri bicare neza icara neza nkubwiye n'abandi badukurikira turabahaye amaboko yego
mu bintu bimwe. Urakomeza wari ukibwira ko wakomeje? Yego. Ubona lisansi? Ariko naje hano numva lisansi impagije. Niho nshaka kugira cyane. Waraharengeje? Uretse wumve gato. Yego. Noneho ahubwo nshaka kugira ngo njye kwihugura mu bintu by'indimi, numva nshaka Icyongereza. Ariko ngeze aha noneho ntangira gufata amaboko yo kwikunda n'icyanditswe umushumba yajyaga atubwira kivuga ngo kuko umwami Imana azantabara. Niyo mpamvu nta mwara nkakomeza amaso yanjye akaba nk'urutare. Ndavuga ariko ubu uyu mujyi kwere ko ndeba na lisansi ntacyo zikimara. Nuko ntangira rero kwikunda. Ndibuka ko ku kazi bari bampaye kujya gukora formation y'Icyongereza. Wakoraga iki? Ubusanzwe mu buzima busanzwe namamaza Bibiliya. Nkora mu muryango wa Bibiliya, Société Biblique du Rwanda cyangwa Bible Society of Rwanda. Yego. Ubwo rero na bimwe mu itoto ubona mfite no kubera kwamamaza ibyanditswe byera. Noneho rero turi hano turi gukurikira icyo gitenane cya twari mu masengesho ndakeka ya 21 jours. Noneho umushumba ariko twigisha icyo cyanditswe ndibuka ariko ko Imana yambwiye ngo nzagara imbere y'abantu bakomeye, nzakora ibintu bikomeye. Bimeze bite? Noneho mitako ya formation ndayikata. Ndagenda njya kwa prayinga. Nsaba ko ndiyandikisha nkora inscription muri masters. Wow. Muri hariya muri Mountke University. Wiyandikishije kwiga ibiki? Niyandikisha mu bintu byitwa Public Administration and Management. Muri wose yitwa NGO Management. Wow. Community Service and NGO Management. Wow. Ayo sero na maboko twahawe hano muri Women Foundation Ministries. Iyo tuhageze umuntu arisobanukirwa ukumva yuko ni ibyinzige zari ugomba kubicukumbura yuko abizana. Ariko hari ikibazo misengera akazi wakoraga kabashaka kukwishyurira ayo mashuri? Yego. Baranyishyuriye. Urarangiza uriga? Ndarangiza ndiga nkora graduation nziza, barandihira tike njya Nairobi hano bita Tinka. Ibyo ntibyarangiye. Nkuko umukozi w'Imana yeretswe nyine abagore agomba guha amaboko. Yarampamagara mbwa atari ko Chantal ndabona ufite umuhamagaro. Neseroma yuko urangije iyo masters uragomba no kujya gukora theology. Ndavuga poso ko numvaga bya narindangije. Aravuga ati oya mu gihe tugezemo ibyo nabyo urabikenewe. Ndavuga nti nisho ati yego. Nkajya ngenda mukwepa kugira ngo ntinjira mu muhamagaro cyane. Ariko pour finir njyayo ubu ngubu mfite bachelor degree muri theology. Wow. Ashobora no kukwereka igitabo, mu gitabo nanditse narakimutoye. Muri bantu baremerisioma narakimutoye kuko numwe mu bantu bamfashije mu buzima, batumye nikunda, batumye numva ko nshobora kujya mu muhamagaro mu bagore bagiye kuzana ububyutse, bagiye kugenda hanze nk'uko Imana yabimweretse, nanjye numva ndimo kandi numva ndi fier. Urakoze cyane, ubuhamya bwawe buramfashije cyane cyane. Ariko kuko dufite igihe gito reka twakire n'abandi. Urakoze cyane. Hari umuntu kwegereye ndabona afite akanyamuneza cyane. Aka kanyamuneza warakazanye? Oya, nagasanze hano. Wagasanze hano. Wari umeze utese mbere yuko ndashaka kumenya ese wahageze ryari? Muri 2007. Abantu bose bari hano bamaze igihe mu 2007, turi mu 2019. Nashaka kumenya kugeza ubu ngubu witwa nde? Nitwa Liz Bitorwa. Liz, ushinzwe iki hano? Ndi umupasiteri. Yego. Ariko nawe uherewe ahangaha. Nyobora abakobwa ariko nkaba nkorana n'umushumba uburyo bwa umunsi ku wundi. Mukorana gute? Ni wowe ushinzwe itumanaho? Ni wowe umumenyera wenda gahunda ari bukurikiza uwo munsi? Yego, ndi personal assistant we.
niyo mpamvu uri wowe nabanje guhamagara mbere yo kugera hano. ndakeka. Uhagarariye abakobwa? Yego. Abakobwa bonyine, abadamu ntago barimo? Wumvishe ko muri Women Foundation Ministries harimo abakobwa, harimo abamama, ariko n'umuryango n'abagabo barahari. Ariko by'umwihariko kubera abadamu nibo nkuko yakubwiye muri vision nibo yabanje kwerekwa, muri bo abadamu yabonye cya kibaya abantu bari bacitse amaboko n'abakobwa bari barimo. Yego. Okay. Hanyuma Serize, mbere y'uko uhagarariye abakobwa ibyo byose wari umaze kubaturwa n'ikintu runaka, sinzi impamvu ndumva ndi kubindimo, banza nanjye ntagiye kwerekwa. Urimo kwerekwa. Mbwira byagize bite? Umvishe mwireko yakubwiye kuno ko Imana yamutumye gutanga amako cyangwa se kwimpawaringa abantu mu buryo butatu: amarangamutima, mu buryo bufatika, ndetse no mu buryo bw'umwuka. Njye rero kuno ko naje ahangaha ibyo byose nabyo nari mfite, ayo maboko yose yaracitse. Ari mu buryo bw'umwuka, tuvuga ijambo ry'Imana. Natakaje umubyeyi wanjye w'umupapa nkiri mutoya, numva kuva giye numva ntandukanye n'Imana, nkumva Imana nta hantu tuzongera guhurira. Iwacu barasengaga ari abanyagatolika, ariko numva ntazongera kujya mu rusengero. Nibaza ko iyo yabaye intangiriro ya challenges nagiye mpura nazo. Ubwo urumva mu buryo bw'umwuka mbanandukanye n'Imana cyangwa se n'ibintu byo gusenga cyangwa kwizera. Mu buryo bw'amarangamutima mbambaye affected, gutakaza umubyeyi nkiri mutoya, nkumva mbuze icyerekezo, numva ndakomeretse. Mu buryo bufatika nari nkiri mutoya, ariko ikintu narakoraga, ariko nkakora nshaka kugira ngo mpaze amarangamutima yanjye yamaze gutakara, nkumva muri ngewe harahora vide. Muri make naje ahangaha ayo maboko yose nta na rimwe mfite. Yaje kuza gute rero? Nkuko abandi bagiye babivuga, iyo ugeze ahangaha ngiye mpita ku isoko. Yego. Ku isoko wenda turabyumva ngo ni vision, ariko iyo ntabwo kiri vision. Vision yamaze kuba realistic. Yareretswe, ariko byamaze kuba ibintu bifatika. Kuri Liz byabaye ibintu bifatika gutya. Sinjye nyine, ariko wenda kubera ngiye urimo kubaza reka nkubwire gutyo. Naje mpungabanye, numva ntafite ejo hazaza, numva nshaka kugira ngo nikorera amafaranga, ninywere inzoga inyibagize ibibazo numva mfite cyangwa se agahinda mfite, njyame buke nongere ngiye gukora nk'inzoga, nkumva ubuzima n'ubwo ngubwo. Ariko maze kugira ahangaha, icyambere namaze kumenya ijambo ry'Imana, numvishije ko namaze kuba pastor, birumvikana ko ntajya kwimikwa, ntago yatumwa ngo ajye kunyimika, nta kimana irimo kubona. Nuko hari aho Imana rimaze kongeza. Ntiyari yarangiza, ndacyari mu rugendo umunsi ku wundi ndubakika muri ubwo buryo bwose. Mu buryo bw'amarangamutima numva nayo ntabwo aruzura cyane, ariko byibuza aho ngeze uyu munsi ndi umuntu ushobora kugira ikintu nafashisha abandi bakobwa. Ariyo mpamvu nyobora abakobwa. Mu buryo bufatika ubundi rwiyemezamirimo. Wow. Naje ahangaha kubera ihungabana, maze gutakaza akazi kanjye, nisezereye, nkumva ndahaze. Gusa bambwiye ngo njye gukora, bari bampaye mutation kugira ngo njye gukora. Nakoraga muri PSI Rwanda, banyimura kujya gukora Ruhengeri. Ruhengeri nta ambiance nari mfite, nari menyereye ambiance muri Kigali, abantu mwasohokanaga ntabahari. Noneho nisanga ku weekend ariho ngomba kuba mu kazi cyane, numva birandambiye, ndasezera. Numva nizeye ko mfite experience ngiye guhita mbona akazi, bita mara nk'amezi angahe nta kazi ko mfite. Urumva naje hano ndi empty. Ariko ubu ngubu ndi rwiyemezamirimo. Wow. So ibyo byose ndabikesha iyi vision. Urakoze cyane. Tunga, uraho? Twize ku kigo kimwe muri segonderi. Yego. Amakuru ni meza. Uracyakora deba? Ndagerageza. Cyangwa usigaye uyikorera hano? Hose no hanze. Niyo kariye nakomeje. None se ko duherukana ngiye nkureba mbona nta kibazo ufite. Byaje kugenda gute? Ntabwo mvuze ko abazana ari abafite ibibazo gusa, ariko nzi ko abari hano ari abacunguwe. Ndashaka rero ko umbwira. Nkuko ubivuze, uroyengeye nta kibazo wenda mu bijyanye n'imibereho.
nari mfite kuko ninjiye hano mfite akazi nkora ninjiza amafaranga kandi ndi muto ariko mu bijyanye n'umwuka n'amarangamutima nkuko n'abandi bagiye babivuga nibaza ko yarapfuye ndetse numvaga yuko Imana simbizi nta kintu na kimwe cyiza yabasha gukora kuko nari maze kugira rejection y'umuntu w'ingenzi kuri njyewe numvaga yuko ari we fatiro ari we buye ari we utari ukwiye kuba yandijectinga cyangwa yantererana so ninjira hano nkora nibaza yuko wenda bifatika ari byo byageragezaga niyo maboko wenda nari mfite agerageza ariko nabwo ninjira hano nari mfite ubwoba yuko abantu b'abarokore ninkizwa nimbyinjiramo cyane ari icyaha kugira amafaranga cyangwa ari ubwibone ko nayimenyere ko abarokore nyine nkuko bagiye babivuga uburyo mu ijuru uzimana mbese rya jambo ngo dukenere mu isi tuzaba abakene hano mu isi ariko hahirwa abakene mbese mu mitima nkumva rero no mu mifuka tugomba kuba dukennye kugira ngo twubahe Imana kugira ngo tuzajye mu ijuru ariko ngeze hano vision numva harimo amaboko y'ibifatika ndavuga ntabwo ari icyaha kugira amafaranga ukijijwe so nicyo kintu cyamfashe cyane n'ayandi agendaza so uko naje ninjiye nibaza yuko naje 2013 kuva icyo gihe kugeza uyu munsi niba narahembwaga nibura 200,000 ubu nshobora kuba nyakubye inshuro nyinshi mbikesha iyi vision kubera yuko itinyura umukobwa itinyura umuntu kumva yuko nawe afite icyo yakora cyane ko wenda nuko vision ari nini ariko harimo party ivuga yuko abagore bazareka kuba abaconsumer bakaba aba producers so nanjye numvaga rero yuko mbere na dependinga ku mubyeyi w'umupapa wanjye kuri musaza wanjye umuonkle nkumva atanshakiye akazi simbizi I'm lost ariko ngeze hano namenye yuko nshobora gufata CV yanjye umukozi w'Imana akayihesha umugisha nkayidepoza ahantu bakampamagara nanjye nkabona akazi cyane inshuro nyinshi maze kubona akazi navuga ko nagize akazi gafatika ngeze muri vision ko mbere narakoraga ariko nabyo bimeze nk'ibiraka ngakora ejo hashira bimwe bavugaga bya deba nkajya muri training amezi 6 bikongera bikarangira so ntago nabaga nzigiye bazongera kumpamagarira ariko ngeze hano nibwo nabonye akazi kari stable mfite contrat indéterminé ndabishimira Imana cyane no kubera iyi vision ikindi yigisha umuntu gukora ashizemo imbaraga hari ukuntu wenda kuba umurokore utekereza yuko Imana irahari wajya no mu kazi ugatangira gukora ntambara gushizemo ukumva kubera ndi umurokore Imana yampaye aka kazi nzakagumaho ariko iyi vision yangishe yuko ni byiza ko Imana impaye umugisha ariko ngomba kuwurinda ngomba kuguma nkora ibyo ngomba gukora ngomba kuzuza inshingano zanjye mpembwa ari uko nakoze so ibyo byose no kubera iyi vision mbese ni nka byandi by'umugani w'ikinyarwanda ngo Imana ifasha wifashije urebye uretse ko tutayiguriza ariko urebye ifite ahantu ihera cyangwa irakubaza ufite iki kugira ngo nkongerere gutere intambwe imwe yego itere 99 urakoze cyane nawe urakoze kandi namwe mwakoze cyane mwakoze cyane mwebwe mwampaye umwanya wanyu tukaganira mukabasha kwisanzura kuri jye mutari munzi byamfashije nanjye cyane ubuhamya bwanyu nanjye burimo buramfasha gahoro gahoro muracyakurikirana ikiganiro turi kugirana n'umuryango mugari wo muri Women Foundation Ministries akaba ari umuryango cyangwa se itorero riyobowe n'umushumba n'umuryango ni umuryango uyobowe n'umushumba cyangwa umubyeyi bwo akaba yitwa Munezero Alice Mignone Kabera nyuma y'ibikorwa byinshi mwakoze ndetse n'abantu mwagiye mufasha mu bikorwa mwakoze hari nk'igikorwa ngarukamwaka mukora cyitwa abagore twese hamwe nyuma yo kuba mwafasha abantu hano mu nzu y'Imana ariko noneho no hanze n'abandi batabasha kugera hano mukaba mwabageraho mukabahuriza hamwe
uyu munsi uyu muri uno mwaka hari ibyo muteganya, nzi ko mumaze kubikora inshuro 8, hari ibyo mwamuteganya no mwaka? ejo bundi tariki 16 z'ukwa munani kugeza ku 16. Donc ni mu byumweru nka 2 bizabera hehe? Bizabera kuri convention center kuva tariki 16 kugeza 16 z'ukwa munani 2019. Noneho nge ntabwo ndahagera ntasubiye inyuma kugira ngo tutumire n'abandi hirya no hino tutari kumwe hano, abagore twese hamwe, ntabwo ari kuvuga ngo n'abagore bo mu mujyi wa Kigali duhuza gusa n'abakobwa, oya nibyo nanjye kubaza ngeze ndahagera biba bimeze bishobora kwibaza ati se n'abagore bari mu nzego zikomeye, abagore bari kuri marketplace cyangwa se n'abagore bari mu rwego nk'abangaba wenda baganire nabo, oya ahubwo tujya mu cyaro kuvuga ngo buri ntara tuyizanamo abadamu bashoboye kubijyana bakabishyira abandi, duhitamo ababyumva vuba bashobora kuzabitwara mu ntara. Buri mwaka rero twakira abagore, hari igihe twakira 300, hari igihe twakira 400, hari igihe twakira 200, biterwa n'uko umwaka bigiye bimera. Cyane cyane ko tuba twifuza u Rwanda rwazamuye, turashima n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu mu buryo bahugura abadamu, harimo hajya abamutima urugo n'abandi batandukanye. Nabo iyo baje nubwo tubigisha ibintu bya women no kwiyubaka ijambo ry'Imana, ariko hari ibintu byinshi nabo baza tugacyazanya, tugira vision ivuga ngo nk'uko icyuma gityaza ikindi niko umuntu akaza mugenzi we. Usanga abantu bazi ibintu by'inzego, bazi kwiyubaka mu duto, ariko nabo baza natwe tukabigisha, tukanabigisha uburyo biyubaka mu ijambo ry'Imana, mu buhamya, mu gukira ibikomere, kuva muri loneliness, barahura bakamera nk'abantu bari muri boarding school. Hanyuma ndashaka kumenya gahunda bimeze gute, sindahagera ndashaka kuza cyangwa ukazaza gusa kuko nuhagera uzishima cyane. Niba abantu bahamya bana abanyamujyi bahamya bafite editing, yego, ariko bari abantu bahamya birekuye kandi icyo umukara kitumukara n'umweru cy'umweru, ariko baba banezerewe. Tumaze rero imyaka 9, harimo abagore b'abapasiteri, harimo abadamu bayoboye amatorero. Uyu munsi bamaze kugera ku rwego batayoboye amatorero gusa mu buryo bw'umwuka, batanayazamura, bageze ku rwego uyu munsi bamaze gutangira amashuri mu bigo by'amatorero yabo. Donc ni ubuhamya bufatika. Rero abo bagore nibo dutindaho cyane, kuko bon hariho bamwe kamembe bafite agahinda ariko ko mu bisubizo, ariko hari undi muntu ufite agahinda kakongeraho wenda no kugira ngo yihugure ko yabuze amahugurwa, ariko iyo bihuguye bigabana na za mpuguro bafite mu buryo bwa buri munsi, bakamenya Imana, kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo bamenye Imana bakora ibidasanzwe. Abo bagore bose turabana, niyo mpamvu mva abagore bose hamwe, saba mu mujyi gusa, n'intara zose. Abagore bose hamwe, ikintu cy'ingenzi kiba kirimo no gusenga. Ikintu kinini rero harimo n'abaza basenga ariko bafite ibikomere. Yego, gusenga ni main, kuko twabikubwiye ko turi ministère yakiriye Yesu, twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Je nubwo nakwemera ko Imana ifasha uwifashije ndetse kuri kakano, mu by'ukuri nibyo twifasha niyo aho turi niyo, no kugira ngo tubyuke bikemera niyo, no kugira ngo tuvuge ni kuberayo kandi iyo nkavugeho mu by'ukuri nicyo kintu duheraho, isengesho, kubasana. Ibindi barabikura hanze, bamwe baje bize, ariko amashuri meza ntabwo atanga amahoro. Ariko noneho bamara kwakira Yesu umwami n'umukiza tukanabahugura. Duhugura rero tutazanye ibintu bisha. Women Foundation Ministries igenda na gahunda za leta, ni nka ibikorwa byo kuzamura abaturage, byo kuzamura abagore mu gihugu. Turabahugura, tuzana n'abayobozi muri CNF n'abantu batandukanye, n'abantu bagiye bava ahandi bakagira aho bagera, bakaza bakabyiga bakabyumva. Ntabwo fe turakagwa kari ahantu, turi abantu bakora mu mirimo ya buri munsi Rwanda n'inzego. Hanyuma nk'ubu ngubu ndi ahantu mu ntara, ntabwo nzi umuntu mwatoranije wo kumpagararira, ndashaka kuza, bisaba iki kugira ngo nze mu bagore twese hamwe kuri ino nshuro? Ndi umuntu wituriye hano mu ntara, ariko ndashaka kuza kuko nabonye muri kubivugaho, gusa sinzi aho nanyura, wenda mu bayobozi b'amatorero n'ibindi. Ndashaka kuza nk'umuntu ku giti cyanjye, biremewe ko umuntu yahita yinjira nta kibazo. Rero kubera ko turi kugerageza guca akajagari mu rwego rw'igihugu, urabizi ko no mu mwaka ushize ni bimwe mu bintu byagiye ku murongo. Ntabwo abantu bose bemerewe kuza mu giterane bakicumbikira,
donc batandukanye ashava mu ntara agasanga mukuru we mu mujyi wa Kigali akaza kuri convention nta muntu tuzirukana nta cyangombwa dusaba nta mafaranga dusaba apfa kuhagera gusa akagera kuri convention ariko umuntu uri mu ntara afite itorero hari icyo bita impuzamatorero mu ntara ntabwo dutumira rero abari mu matorero gusa ahubwo dukorana na CNF nanone bayita National Council Women National Council kugira ngo tutazana abarokore gusa haza n'abisilamukazi haza n'aba Adventiste batandukanye kugira ngo tudasanga twagiye muri born again gusa Pentecostal churches oya Women Foundation Ministries dukora n'amatorero atandukanye rero amatorero turayatumira bigaca mu churches ariko dushaka abandi batari mu churches duca mu nzego za leta none se nk'ubu mfite umugabo ashaka kumerekeza yahagera cyangwa ntabwo byemewe ikintu cyiza ubundi tugira iminsi 4 ariko Antoinette umunsi wa kane yego tugira iminsi 4 itatu ni abagore n'abakobwa gusa ibanza ariko wa kane iyo ari vendredi Friday kwa gatanu abagabo baremewe kuza n'abasore bose baremewe kuza turabana turimo gusoza kugira ngo utubwire nk'ijambo riri ku mutima w'umushumba urakoze cyane kuko kumpaye amahirwe numvaga ari cyo kintu gikwiriye parce que abagore turi kubatumira dufite ijambo tugenderaho Zaburi ya 68:12 ndahakunda cyane aravuga ngo umwami Imana yatanze itegeko umse ko ari itegeko itegeko ni ikintu kidakuka duhawe n'umuntu watwiremeye ngo yatanze itegeko ngo maze abagore bamamaza inkuru uziko abagore nanjye ndimo tuzi kuvuga banange turavuga abadamu cyane bamamaza inkuru ngo baba benshi ntabwo babaye bake rero iki si giterane gihuruza gihamagara abagore bake ako birakwiye ko umugore wese yamamaza inkuru uri mu isoko akamamaza inkuru uri muri bureau donc zikomeye akamamaza inkuru aba hafi n'abakure bakamamaza inkuru ngo maze ngo abagore bamamaza inkuru baba benshi ofete abagore ni bamamaza inkuru bagahindura izo basanzwe bamamaza amen tugahindura parce que buriya nta mugore utamamaza oya abagore baramamaza pe ariko tube focus twamamaze Kristo amen twamamaze Kristo ntitwamamaza ibintu ntitwamamaza imyenda igezweho ntitwamamaze maquillage zigezweho ntitwamamaje ngo hari abagore b'inzobe bari hariya n'ibikarabira hari kandi twese turi muri Kristo Yesu ahubwo twamamaze ikintu kidasanzwe twamamaze Kristo nk'umwami n'umukiza amen ntuvuge ngo ntuzi Bibiliya kuko Bibiliya si ngombwa ngo uyimenye nka bishop runaka cyangwa se padiri runaka Bibiliya ya mbere navuga tutarajya muri Bible n'ubuzima bwanjye uwo narindi nuwo ndiwe nuwo ntekereza kuzabaho rero nta kwamamaza bike mfite nkavuga ukuntu Yesu atanga ibitotsi nkavuga ukuntu Yesu aruhura nkavuga ukuntu Yesu atangaje hari uburyo twavuga Kristo abantu bakunze kwikomplika cyane bigatuma batamuvuga rero hasi akavuga ngo aho nyine ngo abami ngo barahunga abami nta nkunda cyane abami n'abantu bakomeye abami bibaza umwami guhunga umwami agahunga ariko abagore basigaye mu rugo abagore basigaye mu rugo abagore basigaye mu ngo zabo abagore batabivuyemo nubwo bisharira abakobwa bagumye mu masezerano nubwo abandi bibereye muri abashuga daddy ariko bakomeza kwiringira umwami ngo abami barahunga babandi twabonaga twati uziko na runaka bivuyemo uziko niyo bivuyemo hari igikombe bita baka icyo gikombe ngo ni igikombe kirimo imirambo myinshi ahantu ugenda ubona abantu bari bakomeye kukurusha abantu b'abanyembaraga bahambaye bari bakomeye ngo abantu bakahanyura ngo ariko ngo twebwe tuhanyuze ngo tuhahindura amasoko kandi ukareba abandi barahaguye hari amagambo yagushije abagore batakeguka ariko ndashimira Imana ko abami nubwo bahunze abakagombye kubashigikira barabaretse basanze batabivamo ariko ngo umugore ugumye mu rugo umugore ugumye mu rugo rumeze gute umugore uhihangana umugore uhagaze n'umugore uvuga uti nubwo iminsi ari mibi ntabwo ari karande izatambuka ariko Kristo niwe muzima ngo ariko abo ngabo bazabona iminyago rero hari abagore n'abakobwa bihanganye numva afitiye message uyu mwanya turi kumwe nawe njye numva abantu bavuga ngo uriya muntu ngo afite ibibazo byamureze ntabwo bibaza ko ikibazo ari ikibazo ahubwo ikibazo ni uko ngicamo amen
Yes ashimwe nibaza ko ikibazo ari uko ngicamo si ukuvuga ko niko bu champion ntabwo ushobora kwitwa twe tuvuga ngo from victims to champions kuva mu gutikamirwa tuba abatsinzi ujya se ngo bidutikamira biba byararangiye ntabwo biba byararangiye byose ariko ni wowe ugomba gufata decision yo kuvuga ngo ibyankandagiraga ngiye kubikandagira ibyajyaga binsikamira nanjye ngiye kubitsikamira birava he kuguma mu rugo rero rimwe na rimwe si ku rugo rwanjye gusa oya ni urugo rwitwa amasezerano y'Imana ni urugo rwitwa kuguma muri zone Kristo agushatsemo nubwo ibintu byaguhinyuza ibihe bikaguhinyuza ariko ukagumamo abandi bakabirekura ariko uwo ngo bazabona iminyago ndashimira Imana ko ni all women together igiye kutuzanira iminyago iminyago ku bakobwa n'iminyago ku bagore numvaga disi nakomeza reka ndangize mvuga ahantu muri Cantique de Cantique kabiri kuri kabiri haravuga ngo umukunzi wanjye amen ngo ameze nk'akarungu ngo mu mahwa iyi all women together ndashaka kubwira abagore bari hirya no hino bameze nk'akarungu kari mu mahwa ngo bameze nka lily nakantu kaka flower nakari uburabyo ubuntu bw'amahwa bugenda bushikamiyeho ariko ngo ngako ngo ameze nk'umugore ngo mu bandi bakobwa ngo ameze nk'akarungu mu mahwa ngo hari abandi bakobwa mubwira ariko bya bintu babivamo uzakomeza kwihangana dore abandi twiboneye gute abandi twarabyoroheje ariko warakomeje ari mu mahwa ari mu bintu bitandukanye ariko akomeje kuba ururabyo rutoshe akomeje kuba umuntu udasanzwe rero abo bantu nibo mfitiye message mbabwira ngo nimuze Yesu abahandure nimuze Yesu abaha iminsi myiza nimuze mu bandi bakobwa haleluya kandi umukobwa udaherutse iwabo ukeneye na affection aha ni iwacu muri women ntabwo ari ngo ni church gusa ntabwo ari ministère ntabwo ari eglise ni ministère ariko aha ni iwabo w'abakobwa ya wa mukobwa utagifite aho ajya kunywa amata y'iwabo wenda iwabo barashize muri 94 ntafite ihumure ntafite ikintu cy'igihumuriza ariko namubwira ngo uretse n'ibyanditswe ngino mu bandi bakobwa amen mu bandi bakobwa maze ushibuke disi maze bagiye baza ngo ariko ngo Antoinette ko ashibutse ngo muri iminsi ngo yibitse hiki basanga ari Kristo Yesu rero numvaga ari ibyo mwese muratumiwe nawe uratumiwe hanyuma wenda ndumva ari ibyo hanyuma muri uyu mwanya tuzaba dufite ejo bundi abagore twese hano ari byane kuva ku itariki 13 kugeza 16 donc bifite ukuntu bivugitse kimwe mu kinyarwanda 16 kugeza 16 iminsi ine z'ukwa munani 2019 2019 muri convention center kuva saa 10 imiryango izaba ikinguye kugeza saa 3 z'ijoro tuza kwinjira n'ubuntu ko hari abantu bajya bakunze kujya mu biterane hariya ngo byishuza noneho rimwe na rimwe bakumva wenda tuzabishuza oya n'ubuntu ntabwo twishuza mu biterane bya all women together hanyuma ikindi nanone nuko dufite abashitsi dufite umudamu udasanzwe umukozi w'Imana umushumba w'abashumba afite abandi bashumba benshi munsi ya ministeri yabo harimo nk'amatora arenze 1000 bashumbye abandi bashumba Pastor Jessica Kayanja umubyeyi twagendanye muri iyi myaka yose mbere yuko Women Foundation Ministries itangira kuva mu giterane cya mbere yakibayemo ntabwo ari inshuti gusa ahubwo n'umwe mu babyeyi muri iyi ministeri twabanye rero azaba ari kumwe natwe umudamu usizwe hari abantu benshi bifuzaga kujya muri 77 days Kampala ariko noneho amavuta aradusanze hanyuma turi kumwe n'umudamu witwa Pastor Grace Kapswara akorana n'umukozi w'Imana witwa Bismarck Tugo Bismarck umukozi w'Imana Bismarck ntabwo waba hafi ye ngo we umuntu usanzwe umukozi w'Imana akoreye imyaka myinshi rero uwo mudamu Grace Kapswara azerekezwa n'umugabo we barakorana akaba ashinzwe couples ministry muri ministeri ya Bismarck rero akaba azaba ari kumwe natwe n'undi mudamu uzaturuka Kinshasa mudamu usizwe amavuta nawe witwa Pasteur Joel Kabasele azava Kinshasa ni umupasteri kazi akaba n'umugore w'umupasteri by'umwihariko muri all women together
tugira na breakfast buri mwaka muri iyo myaka 9 ihuza abagore b'abapasiteri n'abapasiterikazi. Rero abo bakozi b'Imana bamwe muri bo bazabana n'abadamu muri prayer breakfast nayo izabera kuri Marriott, ariko byo ni by invitation, turatumira biba muri network. Rero ndumva ari ibyo. Hanyuma hari abandi bantu bajya bibaza ngo se kuza ngo bigomba dress code, kubera bababona ukuntu abantu bafite za dress code. Ntabwo dress code ari exigence ku bantu bava hanze, niki iradufacilita nk'aba members, harimo aba worshipers, harimo aba protocol, harimo abantu bari mu murimo, harimo abantu bari mu zindi department zitarizo baba committed members. Rero iyo uniformity ntigomba kuba blockage, buri muntu wese uko Imana imushoboza. Yaba yambaye kamambiri ntabwo bivuga ko utagira muri convention wambaye ukuri kose. Ya come ngwino nk'ukuri. Reka mbashimire rero kuri uyu mwanya mwese mwagize wo gukurikirana kino kiganiro. Ni umwanya twagize wo kubasha gusobanukirwa neza ese abadamu abagore twese hamwe n'igikorwa kimeze gute, ese cyafashije bandi. Ari ubutumwa wagiye ubona, niba uhereye inyuma ureba ushobora gusubira imbere ukongera ukareba neza kugira ngo bibashe kugufasha. Jye nitwa Antoinette Niyongira, wakoze kubana natwe. Wow.